Uyu munsi tugiye kwiga uburyo ushobora gucuranga indirimbo Gitari Yanjye ya Masabo Nyangezi. Ni indirimbo ya Karahanyuze, ariko yifitemo uburyo bujya kumera nka solo. Nibwo rero tugiye kureba uburyo ushobora kuyicuranga ukoresheje gitari nyine nk'uko nawe yayikoresheje. Tugiye kureba rero agace kamwe, tuzongera gukurikiyeho tureba kandi kugeza igihe tuzarangiriza tukayicuranga neza uko byegereye uko nyirayo yayicuranze. Ni ukuvuga ngo rero amanota ayigize, ni ukuvuga ngo igizwe n'inota rya la. Ni ukuvuga ngo iyo dushyizeho ino capo, ni ukuvuga ngo ibisimbuye kano. Ubu rero hano ubu iyi ni la mineur, hanyuma tukagira inota rya re, inota rya re mineur nanone, tukagira na sol hano. Ni ukuvuga ngo Masabo buriya acuranga ni iri nota akunze gufata, niyo mpamvu turyumvamo gutya. Ni ukuvuga ngo rero icyo tugiye kureba ni kariya gaprélude kabanza, noneho akavuga mi, la, mi, mi, la, mi, la, mi, fa, mi, re, mi, la, mi, la, mi, la, mi, fa, mi, re, mi, la. Ni ako ngako. Ni ukuvuga ngo buri rutoki rugomba kuba ruri mu kazu karwo. Noneho ubwo ni ukuvuga ngo buri umurya muri ako kazu, iyo hagezweho, urwo rutoki rw'aho ngaho nyine ruhita rukora akazi karwo. Ni ukuvuga ngo ubwo mi iri hano nk'uko twabibonye. Ubwo ni ukuvuga ngo urutoki rwa kabiri rurafata muri iyi case ya kabiri, rimwe, kabiri, ku murya wa gatatu. Mi, la, noneho iraba iri hano, mi, la, mi, la. Noneho turakwita mi, fa. Ni ngo mi, urutoki rwa kabiri ku murya wa gatatu, muri case ya kabiri. Noneho fa, ubwo ni ukuvuga ko araba ari urutoki rwa gatatu ku murya wa gatatu muri case ya gatatu. Ni ukuvuga ngo mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa. Noneho nibwo urata mi, re, mi, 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 fa, mi, mi, re. Urahita urekura re, mi, la, mi, fa, mi, re, mi, la, mi, fa, mi, re, mi, la. Ni ukuvuga ngo uraba ukubise kuri uyu murya wa gatatu. Ni iyi mirya ibiri yonyine turi gukoresha kuri kano kantu: mi, la, mi, la, mi, la, mi, la, mi, fa, mi, re, mi, la, mi, la, mi, la, mi, fa, mi, re, mi, la, mi, la, mi, la, mi, fa, mi, re, mi, la. Ya, ni aka kantu rero. Ni ukuvuga ngo ndatekereza mukamenye neza uburyo ushobora gucuranga kano kantu ku ndirimbo ya Masabo Nyangezi, ku bantu bashaka kuzamenya kuyicuranga. Mwakoze rero gukurikira.